Ndabizi wabibonye aya ni Kagame mkoti giza cyane kutera mu gutwi kw'ibumoso arinze president Kagame. None se urukinkuru z'abajepe bake zatumbagiye batengushye president Kagame bagashaka kumugambanira kandi yarabizeye. None se byavuzwe ko iri yari ko nziza kuba umusaza arindwa n'umwana we ngo ushobora kugabanya makosa bamwe mu bamurindaga bakoraga wabyumvise. Nawe se ibyibajwe ko aya ni Kagame ngo yabari we boss w'abajepe ababizi bakavuga ko ngo atari byo ahubwo azagira mu bushori shori ibyo wabyumvise ute? Ndabizi wabonye bitambagira bamwe babikubwira mu ncamake nk'amatangazo. Reka nguhubwino n'akabano k'indano utamenye bamwe bakavuga ko ngo ari boss w'abajepe abandi bakavuga ko ngo ahubwo azagira mu bushori shori. Nguhaye ikaze. Deka ngusubiza nyuma ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4 kuri BK Arena abantu bose babonye ifoto ya Ian Kagame. Ndabizi nawe warayibonye. Icyo gihe Ian Kagame yari yambaye imyambaro isa n'ibara ryijimye umuntu ashobora no guteka ko ari ya polisi. Ariko kuri iyo myenda hari handitseho ijambo CTU. CTU ntabwo ari ijambo urwanda rwazanye cyangwa se ridasanzweho. Ahubwo uzarisanga mu bashinzwe umutekano bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no mu bindi bihugu. Icyakora biterwa n'imyambaro bambaye bigenda bibisobanura. Ariko mu Rwanda bo bambara imyenda ijya kumera nk'ya polisi ariko bakandikaho iryo jambo CTU. Iyi CTU ntabwo bariya nubabundi uzasanga arabo polisi ahubwo nabari mu mutwe ushinzwe kurinda umutekano w'umukuru w'igihugu. Aba kenshi uzabasanga ahantu umukuru w'igihugu agiye kujya. Barakubwira ngo nubona umuntu wambaye imyambaro iriho CTU uzagende gake. Ndetse benshi bakubwira ko mu busanzwe abajepe basanzwe ushobora no kumureba nubone atwaye intwaro cyangwa se imbunda mu buryo bugaragara. Ariko uwa CTU we aba ayambaye rwose kwita ko yayiziritse ndetse mu buryo bugaragara neza cyane. Niko Ian Kagame icyo gihe nawe yari ameze iyo foto iherekanywa ku mbuga nkoranyambaga. Nawe niho wayikuye. Icyakora nta byinshi byavuzwe kuri iyi foto ariko hari amakuru mashyashya cyangwa se igitumvise muzaniye muri uyu mugoroba. Ariko kugira ngo ubyumve kugeza uyu munsi biraza kunsaba ko nguhera ku itariki ya 12 kanama muri 2022 hari saa 12:43. Icyo gihe ikinyamakuru igihe cyanditse ko umuhungu wa President Kagame Ian Kagame yari ari mu Banyarwanda barangije amasomo mu ishuri rya gisirikare ry'ubwami bw'Ubwongereza Royal Military Academy ndetse ngo yahise anahabwa ipeti rya Sergeant. Umuhango wo guha abasirikare amapeti wabereye Isande Host mu Bwongereza hari mu gitondo cyo kuwa gatanu hari ku itariki ya 12 kanama muri 2022. Usibye Ian Kagame hari n'abandi banyarwanda babiri bahise bambikwa amapeti. Uwo ni Park Udahemuka ndetse na David Sengimana. Abarangije amasomo bari barimo 1,800 mu Bwongereza n'abandi 41 mu mahanga bari baturutse mu bihugu 2026. Icyo gihe Perezida Kagame na Madame Jeannette Kagame bari bitabiriye ibirori by'umuhungu wabo yaherewemo riri ya peti. Yakiriwe mu cyubahiro kigenerwa umukuru w'igihugu ndetse anaririmbwa indirimbo yubahiriza igihugu cy'u Rwanda. Ian Kagame yari yahawe riri ya peti mu gisirikare mu gihe muri 2019 nabwo yari yasoje amasomo ye y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza agahabwa masters mu bukungu yari yakuye muri kaminuza ya Williams College yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo gihe abantu benshi bari bajije ese Ian Kagame azinjira mu ngabo z'u Rwanda. Bidatinze kabiri icyo gisubizo cyafashe amezi makeya. Ikinyamakuru Kigali Today ku itariki ya 4/11 hari saa 5:38 muri 2022. Iki kinyamakuru cyanditse ko umuhungu wa Perezida Kagame yari ari mu bagiye kurahirira kwinjira mu ngabo z'u Rwanda mu minsi mike yarigiye gukurikiraho mu muhango wo gusoza amasomo n'imyitozo bya gisirikare byari bimaze igihe bibera mu kigo cya gisirikare cya Gako mu karere ka Bugesera mu muhango wagomba kuba ku wa gatanu ku itariki ya 4 ugushyingo muri 2022. Bidatinzwe kuri wa gatanu Madame Jeannette Kagame Ange Kagame n'umugabo we Bertrand Ngengoma bari bageze mu ishuri rya gisirikare ry'u Rwanda I Gako. Hari hagiye kubera umuhango wo guha ipeti abofisiye bato bahabwa ipeti rya Sergeant muri RDF. Nibyabaye ku wa gatanu ku itariki ya 4 ugushyingo. Ubwo Perezida Kagame umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yatanze peti rya Sergeant ku basore n'inkumi 568 bari basoje amasomo mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako
yari heriye mu karere ka Bugesera. Uwo muhango witabiriwe kandi n'abayobozi batandukanye, ababyeyi, inshuti n'abavandimwe babo banyeshuri. Abahawe ipeti rya Sirete na bari barimo abamaze umwaka umwe biga amasomo ya gisirikare 175. Abarangije amahugurwa kuri icyo cyiciro bose hamwe bari 568. Muri 175 bari basoje amasomo y'umwaka umwe, mu gihe 93 bari basoje amasomo y'imyaka 4. Hari kandi abasore n'inkumi 24 bari binjijwe mu ngabo z'u Rwanda nyuma yo gusoza amasomo ya gisirikare mu bihugu bifitanye ubufatanye mu bya gisirikare n'u Rwanda. Abanyeshuri bize mu bihugu 7 biri mu Bwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya, Qatar, Sri Lanka, Kenya ndetse no Butaliyani. Ishuri rikuru rya Gako, aba basore n'inkumi basojemo amasomo, ryashinzwe mu mwaka w'2000 rigamije gutanga imyitozo n'amasomo ya gisirikare bijyanye n'igihe ku ngabo z'u Rwanda. Icyo gihe umuhungu wa Perezida Kagame, INKAGAME, yari ari mu basore n'inkumi barahiye kwinjira mu ngabo z'u Rwanda uwo munsi. Kugira ngo umuntu atagire gukora igihugu muri RDF agomba kubanza kurahira kwinjira mu ngabo z'u Rwanda, ni nabyo yakoze nubwo yarahawe iriya peti mu gihugu cy'Ubwongereza. Naho ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru tariki 15 Mutarama 2023 nibwo INKAGAME yagaragaye acungiye umutekano Perezida Kagame ubwo yitabiraga amasengesho yo gusengera igihugu. Ni amasengesho INKAGAME yitabiriye mu buryo budasanzwe nk'uko yari amenyerewe, kuko yari umwe mu bacungiye Perezida Kagame umutekano. Iyo utere amaso ku rubuga rwa Twitter usanga abantu benshi banyuze no kuba babona INKAGAME mu ntera yo gucungira umutekano Perezida Kagame. Kuya kane Ugushyingo, nkuko nabikubwiye, ubwo u Rwanda n'abanyarwanda bunkaga abasirikare bazarengera ubusugire bw'igihugu bakanarinda umutekano wabo n'ibyabo, muri bo ntiho yagaragaye INKAGAME arahira. None no mu gusengera igihugu INKAGAME yagaragaye acungiye umutekano umukuru w'igihugu, ibintu byishimiwe mu buryo budasanzwe. Perezida Kagame wari witabiriye amasengesho yazuye ijambo ryakoze ku mitima ya benshi ndetse rirengera bamwe bahora basabwa kujya muri za misa. Yavuze ko mu rwego rwo kubana kuri iyi si neza, abantu bakwiye kumvikana kandi bagashyira imbere amahoro no kuyahana, ndetse buri wese akagira umwanya wo kuba uwo ashaka. Ubwo Perezida Kagame yageraga ahabereye amasengesho, INKAGAME ni wari uri imbere. Ati muri uko gusenga rero nibwira ko bimwe muri ibyo ari byo dukwiriye kuba twibuka, kandi buri muntu wese afite uko yasenga, kuko nta buryo bumwe bwo gusenga, nta buryo bumwe bwo gushima. Yavuze ko muri uko gusenga kandi abantu bakwiye kuzirikana ko babikora mu buryo butandukanye, uburyo ujya mu misa buri munsi adakwiye kumva ko hari icyo arusha utajyayo buri munsi. Iyi foto yakwirakwiriye ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi barayihanahana ndetse bamwe barabyishimira cyane. Mu minsi yashize nibwo abantu benshi bibazaga bakavuga ko ngo mu bana ba Perezida Kagame nta muntu n'umwe wagiye mu gisirikare. Icyakora byaje guca ururondogoro ubwo babonaga INKAGAME yahawe ipeti rya Suryetena. Amaze guhabwa ipeti rya Suryetena, abantu benshi batangiye gukeka ko ashobora guhabwa imirimo ikomeye mu gisirikare cy'u Rwanda, akaba yahabwa umwanya uwo ari wo wose. Nyuma yo gutekereza ibyo ngibyo ariko yagaragaye mu barinda umukuru w'igihugu. Benshi mu basesenguzi bagiye bavuga ko ari ibintu byiza cyane kuba umukuru w'igihugu ashobora gufata umwana we akamugira umwe mu bamurinda. Ibyo ngibyo byongera icyizere cyane ndetse no gukaza umutekano w'umukuru w'igihugu. Hari abagiye batanga ibitekerezo bakavuga ko ngo INKAGAME ndetse ngashobora kuba kuriye n'abarinda umutekano w'umukuru w'igihugu, ariko abisobanukiwe bagiye basubizanya kuri za Twitter bagiye bavuga ko ibyo ngibyo ari ibintu bikorwa mu gisirikare, ndetse bakavuga ko ngo bigoye cyane kuba mu ngabo z'u Rwanda umuntu yabahawe ipeti ejo bundi agahita ahabwa gukurira abashinzwe umutekano w'umukuru w'igihugu. Icyakora bavuga ko uko iminsi izagenda ishira ariko ashobora kuzagenda yenda azamurwa akaba yagera ku ipeti ryo hejuru, ndetse akaba yahabwa n'imyanya yo hejuru mu buryo bugiye bitandukanye bitewe n'umurava azabakorana ndetse n'imbaraga igihugu kizaba kimubonamo.